Sheri ntabwo nakunaniza kuko umuzanye nta cyaha ndetse abona ukuntu ukunda umwana wanjye Umulisa Zahabu ntacyo bivuze icyo nzi ni uko ugomba kumenyesha kuri papa wawe Biza nzabimubwira Ryari rero ndashaka kuzabimubwira mpano utazambeshye Nyuma y'ukwezi Ego mana nsenga ngo Umwana nkawe wakushijwe n'iki koko Kuva nanabera n'ubwa mbere nabe numvise ukiri n'igitamba mbuga ntabwo wagenda gugwa nka kwakunda abana bagenda bagwa atsitarakaga Ejo bundi kukubona unkoze isoni nkumva ngo wa mukobwa kwa kana kango yaguye ngo iyo batamuho mukati n'amazi ngo yarapfuye mukungu wari wakureze ntabimenye nzakurahera tereza mukasa gatwa nzako reka nkubwire ibyo bintu wikira ntabwo ari ibintu by'umwana wanje kugwa papa nange ntabwo ari uri inkumi nyine hari ikintu nagurishe ntakubwire ikintu kimeze gute nubwo nagwe reka nkubwire uko byagenze kagoryi rwose nyine reka nkubwire uko byagenze nyine Mbwira se wari uri mu biki se sheri uriya mugore ushaka wambabarira kuko nubwo wateka ibuye rigashya nta kintu ugendeho munenga biriho biragenda umva nsana umuhura n'abantu babagabo bakambwira bati ikora ikora none se abagabo mukundikira ega munirari mwarema ngo Ni ese ujya ngo bakubwira yuko ari byiza cyangwa nuko baba barabonye icyo kizungereza wazanye nyine buriya rero kankubwiza ukuri ntabwo nkwinginga ngo ureberere urugo ngo n'ibindi nta cyuma ntuzanyigisha izantu uzakora iki mubwira ashyira amaboko aya kure mu mufuka ashyira mu mirimo ndakubwiye dore niyo mpamvu nitwaza inkoni ubu hari abagabo bihaye kujya baza kunsura batari basanzwe bansura Nura bakiye cyamakanika kiri. Ejo bwo nagisanza nagikubisa inkoni. Nagaruka hanzamenya ko aba. Ariko nawe urafu. None saba nkamakanika maze nk'imyaka 6 atagera. Yewe no mu rupfu rw'umugore wanje ntiyigeze antabara. Yumvise ngo nirongoreye umugore mwiza rero aje guterita. Ubwo wafuye. Naramukocoye. Ubwo urava ku manda wiyemeye kuko wakubwiye ko ufite umugore mwiza nawe ukaza uzi ko uzasanga nuje kurahuruka mukubita. Nubaho duhuriye makanika rero. Urumva azagira umugabo ugerera mu rugo. Umva Imana yarashubije. Yarashubije. Yarashubije ariko reka nkubwire. Ubwiza ubuvange nuko akora. Yego abe mwiza abe na muto akuzamure muzerega washaje. Ai kumenyera ko nashaje kubiri. Erega biba bireba se ndi. Birebera hise. Na none se ubu nagukuriye mu maboko. Nagushakiye mu maboko. Nakubyariye mu maboko. Hari ubwo ngubwo. Aho udashaje ni. Ese ko namuzanye ngo asanzure nyine urumva hari urabona se ndafite imbaraga. Eh na gusanzura rero muri byose. Byose uko byagabaye. Byose nyine. Byose ariko mu muhanda. Abihaye none no kuvuga ngo wa muhungu we ngo nawe ngo nindi sihango yaje ngo mu rugo rwanjye ngo gusahura no kuzanzungura aramaze ariko azana kuzungura ubundi saha twa aha turi ni hari abandi hazanzungura cyambere nuko bazansazisha neza nkasaza neza ntasinzira nkasinzira nk'abagabo nkagenda yerega barakiyemeje none nagira ne ariko buriya nkubaze buriya bibaye ngombwa ko byanga muzego byagenda bitutarigeze wumva inama rega naho tukubwiye ngo rusenye oya ahubwo niba nkubwiye kuwa mbere ndakakubwira kuwa kabiri shaka inzira zo kugira ngo utazabura uriya mugore ntabwo tukubwirega ngo ngumbwire ahubwo wowe ngira inama yo kujya nkubita imbwa zinzira mu rugo nta kindi inama y'umugore ntabishaka nzemera ngo ube mu rugo iwanjye ariko nanjye uzajya nzira mu rugo yibeshya ngo aze kunteretera umugore kubita nyine ahubwo ngiye kugira inama ubwo udashaka rero inama y'umugore inama ngiye kugira wowe ntukaryame Ujye ujya ku muryango. Ubundi si ugira ngo ndaryama. Ndyamye ba muntwara. Nasaza mukura mu buriri. Ntabwo mwa mwaryama. Ndareka kubwire. Uriya ni rwo
niwe mahirwe nirwo rupfu rwanjye ni finali nyine ni finali yawe pe nago mbese ni finali kwa ranyubaha bundi mugafuha mukagira ishyari Alo. Ebo. Amakuru yanyu. Yewe meze neza ariko amazi gihe nkuhamagara kubeye utamfata. Eba, umuntu abajagare cyane muri imihanda ya Kigali na urabizi. Ariko reka nkubaze. Ubu mwana ubereye se wabo. Imibere hari muri yizi. Ebiva ngo nta nibyuze. Nabwirwa nandetse kubona ubuzima gushaka ubuzima kubona bigoye muri Kigali we ntubizi koko. Ariko ubu gushaka ubuzima ku buryo ubusimbuza uriya mwana koko? Ngira ngo bimeze bite? Ubuse uburabizi yuko? Uburabizi yuko yavuye muri enterina? Yavuye muri enterina? Urabizi neza yuko atakiga aba muri enterina? Ntabyo waruzi. Ubu se ko kumbwije ukuri, ubu mumari iki? Urumva ubura koze kuba ubimbwiye. Umva. Neza amakuru ye ubuzima bwe bumeze gute? Ugeze ugeze kumureba. Njyewe reka nkubwire turaganira. Ariko akagira ibinamisho, ariko mu makuru mfite. Ni ukuri ya mwana afite imibereho mibi, itari myiza. Kabiri guterwa n'iki? Ibikabiri guterwa n'iki na mukasi hanyuma se yobaye ko mukuru wawe yazanye umugore ubwo nabyo nabyuze yazanye umugore w'umunyakigali wa wundi mbese ubagaburira ku meza nta suka nta ariko ubwo ngubwo ngo wumve umwana imibere hariho ntago wayumva umwana we turicana afite agahinda pe ariko nta kintu ashobora kumbwira urumva ko ni ikibazo gikomeye cyane ahubwo umuntu agomba gukurikirana none ubwo ngubwo biragenda bite kurikirana umwana aho ngaho ndabyumva
nkuko uzabikurikirana umuntu akareba ikibazo kimeze. Ubu koko akazi ugasimbuza umwana? Ntabwo narimbi. Ntiwaruzi yuko abana na mukazi. Ntiwaruzi neza yuko yavuye muri enterino. Ubu usumbwiye yuko koko umumariye. Ntabwo narimbizi, nari nzi ko akiba muri enterino. Ubundi niba yaramukuyemo akamuzana mu rugo, nabwo bwose ugomba kumenya impamvu yabyo. Amakuru ntabwo ndayafata neza. Ariko ndiho ndagenda nyashakisha. Gusa yo maze gufata nuko umwana imibereho afite ari agahinda gusa. Wowe yakurikirane n'uyu yafata neza uzayampe none ntabwo ibyo gukora. Yego yego, ariko nawe mukurikirane. Yego. Ubwo ngubwo uzambwira rero. Yego yego. Ahoraho yaburigiye ninjashinjwa. Fasha nyoroheresa nyoroheresa. Hano ni humba. Wabonye kino cyaro nsigaye mbamo? Nabonye ni cyaro. Musta ndakwinginze bya bindi byawe byo kwigira umusazi ntabyo nkeneye hano. Oya mama nabwo nsanga. Sibyo? Bya bindi byawe byo kumva agakungu wiruguzenguruka umujyi wose n'ibiki hano ntabihari hano ntabwo ari i Kigali. Wabikorera Yesu. Urumva icyo usabwa rero hano ni kimwe. Ni ukwitonda ugaca bugufi. Urumva ubundi tugafatanya tukabana neza mu mahoro. Sibyo? Bya bindi byawe by'i Kigali ngo amafiriti ya buri munsi n'ibiki n'ibindi ntabyo. Tika. Urumva ntabyo. Ubwo icyo uzajya ubona icyo tuzajya tubona cyo kurya ubwo tuzajya turya icyo. Sinkeneye ngo byagenze gutya byagenze gutya. Sibyo? Icyo ni icya mbere. Ikindi cya kabiri. Sinkeneye agakungu kawe n'umukobwa uba hano umukobwa w'umugabo wanjye. Ntabwo ngakeneye. Ugomba kuba umwana utuje umwana witonze. Urumva? Ubundi bindi ndakwizera rwose ntago uzantenguha. Izamfasha mve muri aya marira ahoraho. Dore uyu ni wa mukobwa w'umugabo wanjye. Peter. Ni Moses. Ariko rero hagati aho ibintu by'agakungu kawe n'uyu mukobwa singakeneye. Sinkeneye agakungu kanyu. Isesemi uhoraho niyandebana. Gucirwa mu maso n'ibyampemba.